Muraho, amazina yanjye ni Kabera Series. Umunsi twabateguriye indirimbo eshanu zimaze ibyumweru 2 zisohotse hanze. Indirimbo nziza cyane ziri kunyura ku rubuga rwa YouTube. Indirimbo zimaze kurebwa cyane. Ni indirimbo z'abahanzi batandukanye kandi nziza. Hano hanze zirimo ziracurangwa cyane, zishimiwe n'Abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga. Indirimbo nziza cyane. Ese wakibaza ngo izi ndirimbo ziteye gute? Ziri kurebwa bingana gute? Ni indirimbo z'abahanzi bakunzwe mu Rwanda, indirimbo kandi zikomeye zirimo n'inyigisho nyinshi zitandukanye. Iki ni igice cya mbere cy'indirimbo eshanu twateguye zimaze ibyumweru 2 zisohotse. Tudatinze cyane, reka tujye ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa gatanu tuhasanga indirimbo ya Yverry imaze ibyumweru 2, imaze kurebwa n'112,000 mu byumweru 2 isohotse hanze. Ni indirimbo nziza cyane, mujye no kuri platform ze mu muremere namwe mu ndirimbo muyikunde. Tumanutse ku mwanya wa kane, turasanga indirimbo ya Mico The Best bita Imashini, imaze kurebwa n'190,000. Ni indirimbo nziza cyane irimo irazamuka, natwe twayikunze, namwe n'abatararira mugende muyirebe. Ku mwanya wa gatatu turasanga indirimbo ya Ariel Wayz bita Bad, imaze ibyumweru 2 isohotse, imaze kurebwa n'234,000. Ni indirimbo nziza cyane, nawe mugende kuri platform ze muyirebe. Ni indirimbo nziza bya hatari iri kuri album yiwe yasohoye y'indirimbo. Noneho turamanutse tugiye ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa kabiri turasanga indirimbo y'umuntu bita Kenny Sol. Kenny Sol, indirimbo ari kumwe n'umuhanzi wo hanze bita Double J wo mu Burundi. Ni indirimbo bya hatari iryoshye, nanjye nayikunze bya hatari. Indirimbo bita Quality imaze ibyumweru 2 igiye hanze, imaze kurebwa ni 530. Indirimbo nziza cyane ya Kenny Sol, indirimbo iri ku mwanya wa mbere. Mbaza ngo ni iyi ni indirimbo nziza bya hatari yasohotse Abanyarwanda betegereje, kuko uno muhanzi yari amaze igihe amaze kuduteguza iyi ndirimbo yiwe, atubwira ngo akantu gakurikira nzahita nyisora. Mbese Abanyarwanda nyine barayiteguye bya hatari. Ni indirimbo y'umuhanzi bita Christopher Muneza, imaze ibyumweru 2, imaze kurebwa na miliyoni views kuri YouTube. Haha, ni agashya, ni agashya. Indirimbo nziza cyane bita Hashtag, namwe mugende muyirebe kuri YouTube. Ni indirimbo nziza cyane, nanjye nayikunze. Murakoze cyane, igice cyacu cya mbere tubaye tugisubikiye hano. Tuzagaruka ubutaha turebe izindi ndirimbo nazo zo zasohotse muri ino minsi uko zimeze. Mwakoze kureba ino video, ni kuri Kabera Series. Ikintu cya mbere kiri trend mu Rwanda kizajya kinyura hano: lyrics za mbere, video zitwika, amakuru yagezweho, challenge za mbere. Kandi ntimwibuke gukanda subscribe. Turi kumwe, ciao ciao.